Yakundaga muzehe cyane. Sogokuru akavuga ati: "Buriya gusenga si ukujya mu rusengero gusa." Ibibazo yaragira, papa yari umuntu witonze, papa yari asigaranye na papa. None papa aragiye, papa asigaye wenyine, bari abagabo batatu. Haleluya, amen. Nshimiye Imana kuri uyu munsi, kuko uyu munsi ni umunsi udasanzwe wa muzehe. Muzehe twamuvuga bwaca bukira, tugize tuvuge amateka yiwe ni menshi, ni maremare. Kigihe jewe namubonye muzehe, ngize mvuga ibyiza byiwe ntabwo nabihetse. Muzehe yari umuntu mwiza cyane. Muzehe yaragira ikibazo n'undi muntu, kandi jewe muzehe numvaga mu mutima waje nari mukunda cyane cyane. Umukecuru arabizi ko nakundaga muzehe. Muzehe ntiyavuganaga n'undi muntu. Kuva ashatse nari ntarumva mbwira nabi n'umunsi n'umwe. Nta n'umunsi n'umwe numvise avuga nabi, cyangwa usange mu nzu ngo yarakaye nk'abandi, ntibyabagaho. Muzehe yasigaye ruguru, turimuka tuzi nta tumusiga ruguru. Nguyu muramu wanje, buri gihe nazaga gutya duhura nkamubwira, kabaga mwaretse tukazazana na muzehe akazarika gupfira iriya ruguru. Akavuga ati yazina tukabishobora. Kavuga niki kigoye kwa muzehe? Muzehe ntagira ikibazo n'undi muntu. Muzehe nta n'ikintu na kimwe muzehe yakugora. Ntawe utobanye na muzehe, niyo waba umeze gute, nta muntu n'umwe utobanye nawe, kuko muzehe ni umuntu utaravugaga menshi. Muzehe n'aba bose bari aha, burya abenshi baje gutabara kubera Enoki bazi, abenshi baje gutabara kubera batuzi, ariko kubera muzehe ubwitonzi bwe, muzehe ntiyakundaga kujyana n'abandi bantu musanga ari mu rugomo rw'abandi. Ntiyabaga ku gatorero, muzehe yabaga wenyine. Na hariya yabaga bakazuza ukamusanga mu giti cyabaga hirya y'amazu. Hari igihe je nigeze kuza je mbakabaruri, ndaza nsanga mukecuru agiye iri haruguru. Ninjira mu nzu, ndavuga none muzehe yaryamye mu nzu. Ninjira mu nzu imwe ndareba, ngera no mu cyumba cye kumushakamo ndamubura. Ndakingura iyindi nzu ndamushaka ndamubura. Manuka aja kubabaza abaturanyi ndetse none muzehe yagiye he? Ngo se uko yari araha yagiye? Barambwira ngo sinzi yagiye. Ndaza bakambwira ngo baze uje hahandi mu giti azaje. Nja mu giti ndarunguruka ndamubura. Ndazamuka ruguru iyo nari ngiye, nshike nsangayo mukecuru. Ndamubaza ati: "Siko ndageze mu nzu ndazenguruka ntoze mbura muzehe, yagiye?" Ngo se ntawe wabonye? Ndamubwira ati: "Ntabwo." Nawe yari koga muri douche. Nari ngiye gutega moto ntaha hirya ruguru, ariko ndavuga ntabwo natantageze. Abantu bose badutabaye, Imana yo mu ijuru ibambere umugisha, Imana yo mu ijuru ibambere umugisha. Yongeye kwihanganisha mama wanjye, amenye ko turi kumwe. Aho muzehe atari turahari. Kandi Imana ikomeze umufashe. Imana ibabere umugisha, nawe bafite icyo bagira. Sawa, uyu munsi nyine biba bigoye, murabyumva. Reka twumve umwuzukuru we Evode. Haleluya. Nanjye ndashima Imana kubw'uyu munsi wa sogokuru. Ndashima Imana ko sogokuru apfuye twaramubonye. Sogokuru kera yabaga muri Congo, twese tugatekereza tukabaza se sogokuru tuzamubona ryari kandi tubona ashaje. Ariko ndashima Imana ko sogokuru yaje, natwe tukabona urukundo rw'abasogokuru bacu, kaka wacu, tukabona urukundo rwo kuba turi kumwe nawe. Imana nishimwe, kandi nizeye ko ahantu agiye ari heza kubera intangarugero yatwigishije neza, yatwigishije kugenda neza muri ubu buzima. Imana izamuheruka ridashira, kandi nawe mwakoze kudutabara, murakoze. Sawa, murakoze. Reka twumve undi mwuzukuru we Timukeye. Ndashima Imana bw'uyu munsi wa sogokuru, ntabwo biba byoroshye. Sogokuru baraduhamagaye ngo arapfuye, turahungabana cyane kubera ko niwe musaza twari dusigaranye muri famille, usa naho ari we nyine wari mukuru. Turababara cyane, tubura uko tugira, kubera ko nyine gupfa ntabwo ari ibintu bisanzwe, ntabwo ari ikintu cyo kumenyerwa. Abantu bakomeza gupfa, ariko nyine barakubwira ngo umuntu yapfuye ukabona ari bishaje. Sokuru yarapfuye, twatekerezaga ukuntu yitonda, ntabwo yavuga nabi mu buzima busanzwe, yari umuntu mwiza, nta muntu wigeze bagirana ikibazo, haba no kuva na kera akiri umusore, ahantu yabaye kugeza n'uyu munsi yitabye Imana. Yakundaga abantu, yavugaga amagambo make ashobotse. Ariko nyine aratabarutse, amakuru ndayazi kubera ko sokuru yari umuntu mwiza cyane. Sokuru nzamukumbura, hari igihe yambwiraga ngo inzara ziba zakuze mu gikuzimu cyiwe. Sawa, murakoze. Ko numva abantu basetse, none se bajya bavuga ngo utaraganiriye nande ntamenya. None se ubu sekuru ntiyamubwiraga amateka, cyangwa ukuntu umuntu yigisha umwana azamubwira ngo njyewe kuva nkiri umwana sinigeze kugira gute gushwana n'undi muntu. Abantu bariya basetse nk'aho yavuze. Reka twumve undi mukobwa we bita Nema. Umwana nishimye, papa nta kibazo yari agira, papa yari umuntu witonze, papa yari asigaranye na papa, none papa aragiye, papa asigaye wenyine, bari abagabo batatu, none papa asigaye wenyine. Ni ukuri papa nta kibazo yari agirana n'abantu, papa yari umugabo witonze cyane, mubyumva kandi nawe mwaramubonye, yari umuntu w'amahoro, uko umubwiye niko yakazagira. Ariko papa saba iruhuko ryiza, tuzamusangayo. Twihanganishije bene data y'intoki, twihanganishije na famille ya bugufi, twihanganishije n'abatwari bose, mukomere kuko mwabuze muzehe, mukomere cyane. Ubundi twebwe twarabanye na muzehe tukiri batoya, twabaga ahitwa mu Mukato, nabo bari hakurya yacu n'uruzi rwari ruduciye hagati. Urumva twarabanye tukiri bato, kuva twiga mu mwaka wa mbere kugeza tubaye abagabo, twashatse turi kumwe na ba muzehe. Twese na ba Enoki twari ko dushaka turi kumwe duturanye. Rero muzehe mu by'ukuri nk'uko bavuye kumuvuga niko bimeze. Muzehe yari umuntu witonze cyane, yagiraga amagambo make, kandi muzehe ntiyakundaga kwicarana n'abandi bantu. Namwe mwarabibonye aho yagereye aha ngaha, yari umuntu wiberaga mu nzu na kera kuva tukiri ruguru, ni mu nka gusa yiberaga. Iyo atabaga ari mu nka, yajyaga ku gatorero kiwe wenyine, akibera aho ngaho gusa, nta wundi mwana w'umuntu. Nka kurya ko abantu nyine bagaza babugurika bagiye ku gatorero iwe, Nubwo yabonaga abandi bantu bari ku gatorero hirya, iwe yabaga ari aho iwe wenyine cyangwa se ari mu nzu mu wiwe. Mu by'ukuri muzehe nta kindi kibazo na kimwe yari afite, yari umuntu utushije cyane, uvuga amagambo make make bishoboka, kuko muzehe yavugaga ikintu ari uko ukimubajije, ukamubaza ngo: "Ese bimeze gute?" Muzehe akabona kugusubiza, ariko utaragira icyo umubaza mwaricaraga aho ngaho. Hari n'ubwo mwatandukanaga mugabo atagize n'icyo yakubwira, ariko cyane cyane yavugaga ari uko umuvugishije. Yari umuntu witonze, nta kibazo yagiraga n'undi mwana w'umuntu. Nta rubanza na rumwe numvishije muzehe agirana n'abandi bagabo. Yari umuntu gusa wibereye aho mu nka, umwanya atari mu nka akaba ahantu hiwe wenyine. Imana ishimwe, mwaramubonye aza n'aha ngaha. Hari benshi bari bamuvuga ngo: "Se ninde? Ameze gute?" Naho yiberaga mu nzu, ataja mu nzu akibera hajya muri cya giti, naho gusa bwira akaja mu wiwe. Ubushize muzehe yaraje mu kwezi nimba ari ukwa 12 kuri Bonane cyangwa nimba ari mu kwa mbere, arihangana araza asanga muno mwa Enoki, turicarana turaganira. Namubwira ati: "Muzehe, amakuru?" Ati: "Ni meza." "Ubashije kuzana?" Ati: "Noneho ndaje, yari nkumbuye abana." Ati: "None ndaje." Twirirwa tuganira, turavugana ngo bwire asubirayo. Ndagira ngo yaraje nko gusezera, yari asa n'ubizi kuko agiye kwisazira. Yaraje nko gusezera nk'abana. Nta nubwo sibwo bwa mbere yaraje, yarashyize hano ni ubwa kabiri. Rero muzehe mu by'ukuri yari umuntu witonda kuko bavuye kubivuga. Uriya mwana yavuze ngo kuva mu busore bwiwe, kuva twamubona nyine natwe, nta rindi jambo, nta wundi muntu bavuganaga nabi. Yari umuntu wibera aho ngaho. Muzehe Imana imuheze iruhuko ridashira. Murakoze cyane. Twahuye nabyo bitoroshe, mwarakoze cyane. Turashaka kuvuga ku mateka ya muzehe. Muzehe yakoze ibintu bikomeye, ni umubyeyi wacu. Buriya hari ibintu yakoze byinshi tugomba twamugiyeho. Kuba tungana gutya, hari ibintu yatwigishije, yaradukujije. Turi abana batoya turakura. Muzehe igihe twarabanye cyane, ndi umwana yakuze mbana na muzehe, yakundaga muzehe cyane. Muzehe yaritondaga cyane bishoboka. Muzehe yaraje ageze inaha, abantu benshi ndagira ngo bari bamuzi, ni benshi batari bamuzi. Bamwe hano baza bafite: "Se aho muzehe wa Enoki yashaje?" Muzehe yaraje yarashaje pe, ariko yabonekaga ati yabaga ari mu nzu arimo yibereye. Muzehe ni umuntu utavuga amagambo menshi, agira amagambo make kandi yari imfura. Yatureze turi abana, aturera turi abana b'abahungu, harimo uyu grand frère Enoki, hari n'ubundi wari umuntu wakurikiraga Enoki, ubu yarashaje. Ariko cyane cyane njyewe narakuze mbana na muzehe. Muzi ko aho twabaga muri Kongo twakundaga kuba mu biraro, iwacu ni mu Rurambo. Yazaga mva ku ishuri ngasanga muzehe ntiyakundaga no kuba mu rugo, ntabwo ari cyane yakundaga n'inka, yakundaga no kuba mu biraro. Njyewe twajanaga cyane mu biraro, twajanaga mu biraro, yaja yasitora tukajana nawe. Nibyo bintu muzehe yakoraga, kandi yari umuntu ukunda inka cyane. Nanjye hari ibintu nyamwigiyeho. Muzehe yaratuze, atwereka ukuntu tugomba gukura, atwereka ubupfura, ukubaho. Ni umunyacyubahiro kwe, yakoze ibintu bitangaje kuri twebwe. Njyewe kuri ubu numva sinzi komeze, numva mbabaye umutima wanje. Muzehe amaze gusaza, barampamagaye, ndavuga ati: "Se muzehe arashaje tutabonana?" Kuko muzehe yararwaraga, yarwara n'umutwe akaba arampamagaye akabwira mukecuru. Ati, "Mpamagarira Bizimana." Se muzehe ahamagara, akabwira umuhungu wa Enoki babanaga, akamubwira ati: "Mpamagarira Bizimana, uhamagare na so, baze bandebe." Nkamubwira ati: "Ngeza muzehe tuvugane." Nkamubwira ati: "Muzehe, mumeze gute?" "Ndarwaye." Kamuha umutwe: "Urarwaye?" Ati: "Tuzaze tubonane." Tugenda ku bitaro bakuvuze. "Oya, uba uhuze uze." Nkaza ngasanga ati: "Nari gushaka tubonane, tuganire." Ati: "Nari ngukumbuye, turi umaze iminsi utagera hano, niyo mpamvu nari nguhamagaye." Ati: "Ngaho tuganire." Tukicara, akanganiriza. Ese kubera ko utaza uza kundeba, nkamara iki gihe utaza kundeba, ni ukubera iki? Nakoze iki? Ntarakubwira ati: "Muze uziya ntuye, nta kazi nkora, ntibakunda kundekura. Rero uza wihangana, ndaza mbona umwanya nza kukureba." Sawa, nkagenda. Ntabwo nkamubwira ati: "Wihangane, umpamagara utagize ikibazo gikomeye, nzashobora tuguma tuvugane, mubwire nuba ugira ikibazo uze ubwire." Nshimira abantu bose baje kwitabira igikorwa cyabereye aha. Ndabashimiye, mwagize neza cyane. Buriya iyo iki kintu kibaye, abantu bakaboneka, bigaragara yuko abantu baba bafite abantu babari inyuma. Mu by'ukuri sokuru ibintu twamuvugaho ni byinshi, bwo bugaca. Sokuru buriya ngewe nagendaga mu muhanda, twahura n'abantu benshi, rimwe na rimwe bakambaza ngo: "Ese uyu musaza ni uwahe?" Kubera ko ntabwo yakundaga kugenda cyane, ni umuntu wiberaga mu nzu uri aho ngaho, yakundaga gutembera. Yumvaga waramubwira ngo: "Se watembere wenda ukagera aha haruguru, ukananura amaguru, ukumva ukuntu bimeze?" Sokuru akubwira ngo: "Ya, ntabwo biri bushoboke." Haba ku cyumweru, tukamubwira ati: "Se soko, ko abandi bagiye gusenga, wewe wakwiteguye tukajyana gusenga?" Sokuru akavuga ati: "Buriya gusenga si ukujya mu rusengero gusa. Ahangaha ndi, ninagira ikindi cyaha nkorera iruhande, nosenga kandi Imana ikanyumva." Icyo nshatse kuvuga, hari abantu benshi bavuga ngo: "Se ko muzehe atabonekaga, ubu muzehe bimeze bite?" Ni ukuri, mu by'ukuri muzehe ni umuntu witondaga, nta muntu yagiranaga nawe ikibazo, nk'uko abavuye kubivuga bamaze kubivuga. Nta na kimwe muzehe yakoze muri ibyo byose. Rero ngenda ndamushimira gusa, ahantu agiye, Imana ibashe kumuheza iruhuko ridashira. Murakoze kuba mwaje kwitabira, mwaje kudufata mu mugongo. Imana ibahe umugisha.